Uri Imana nziza. Haleluya. Uri Imana nyamana. Uri mwiza Uri Yesu. Imana y'icyubahiro. Imana ishimwe. Uri se w'imfubyi, ukaba umugabo w'abapfakazi. Imana ihimbazwe. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Haleluya. Turagushimye, Uwiteka Nyiringabo. Mwakoze Wagize Yesu. neza, uragahora ku ngoma. Ugira neza. Tugushimiye kubw'uburinzi bwawe bwiza. Imana ishimwe. Turagushimye kuri Imana itarobanura ku butoni. Imana ihimbazwe. Turagushimye kuri Imana itagira irya ruswa. Haleluya. Turagushimye kuri Imana itumva amabwire. Imana ishimwe. Ntuhabwe icyubahiro, Uwiteka Nyiringabo. Wagize neza, turagushimye, waturinze. Hari benshi bamaze kugera ahacecekerwa, ariko twebwe turacyahumeka umwuka w'abazima. Nushimwe, Uwiteka Nyiringabo, ntuhabwe icyubahiro, ntushyirwe hejuru, kuko nta kiguzi na kimwe twatanze. Haleluya, wagize neza, izina ryawe rishyirwe hejuru. Muri aka kanya, mukunzi mwiza, tubanje guca bugufi, turaguhamagaye, duhamagaye imbabazi zawe. Turakwinginze kugira ngo utweze, utwejeshe amaraso ya Yesu Kirisito, utubabarire gukiranirwa kose kwatugaragayeho, weze buri wese muri iri teraniro ugiye kumva ijambo ryawe, ubanze umwejeshe amaraso ya Yesu Kirisito, kuko waravuze ngo mbere y'uko tuvuga ibyawe ngo tubanze tuve mu bidatunganye. Erega Mwami Imana yacu, ntabwo turagera aho Satani atarasa imyambi. Erega turareba tugacumura, amaso yacu aracumura, amatwi yacu arumva agacumura. Weze imibiri yacu, weze ingingo zacu, weze ibitekerezo byacu. Turakwinginze, mukunzi mwiza, kugira ngo utweze, Uwiteka Nyiringabo, twumve ijambo ryawe twejejwe. Haleluya. Mwami Imana yacu, muri aka kanya rero tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe niryo rijya rihumuriza imitima y'abababaye, ijambo ryawe rijya rituzura, ijambo ryawe ritubeshaho. Niyo mpamvu dukunda ijambo ryawe, kuko ijambo ryawe niryo ryaturemye. Waravuze ngo umuntu nabeho, uvuga ijambo ngo abeho, turangije tubaho. Niyo mpamvu rero dukunda ijambo ryawe. Nyemerera rero, Data wa twese, nkweretse umuja wawe ugiye kuvuga ijambo ryawe, muteretse mu bise by'amaraso ya Yesu Kirisito. Nahabwa imbaraga nawe, Uwiteka Nyiringabo, mwuzuza imbaraga z'Umwuka Wera, ayoborwe n'Umwuka Wera mu izina rya Yesu, kuko Uwiteka utabaye ntabwo yamenya icyo imitima y'aba bantu bakeneye, ariko wowe, Uwiteka, ubuze ibyo dukeneye. Niyo mpamvu ngusabye kugira ngo ayobore ayobowe nawe, avuga avugishijwe nawe, mu izina rya Yesu. Urakoze kubyumvise. Rero nsabiye umugisha buri wese ugiye kumvira ijambo, ahabwe umugisha nawe. Cameraman wacu umuhe umugisha. Uwiteka Nyiringabo, ngo komeza uganze. Twaguhamagaraga kugira ngo ubane natwe, twaguhaga ikaze muri iri teraniro kugira ngo ukomeze uriyobore kandi abe ari wowe wigisha. Urakoze kubyumvise. Rero tubisabye twizeye izina ryawe ryera Yesu, amen. Amazina yanjye ni Mutuyimana Rachel, nkaba ndi umubyeyi ushima Imana. Duhaye ikaze buri wese uri kutwumva ku Cyizere TV, abari hafi n'abari kure, mwiyumvemo ikaze. Imana yacu nishimwe. Rero tugiye kumva ijambo ry'Imana, tugiye kumva umukozi w'Imana, ijambo Imana, umukozi w'Imana, twumve icyo Imana yashyize ku mutima we. Ubwo rero tumuhaye ikaze, niyiyumvemo ikaze. Murakoze cyane kumpa ikaze. Nanjye amazina yanjye ni Muhongerwa Grace, niyo yandi ntabwo ajya ahinduka. Ndi umubyeyi ushima Imana, ibindi Yesu aduhana umugisha. Rero nk'uko mwene Data bivuze, tugiye gusangira hamwe ijambo ry'Imana. Ni umuririmbyi wa Zaburi 16. Duhere ku murongo wa mbere, turagera ku murongo wa gatatu. Reka dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Amen. Aratubwira ngo: "Mana, undinde kuko ari wowe mpungiyeho. Mana, undinde kuko ari wowe mpungiyeho. Nabwiye Uwiteka nti: 'Ni wowe mwami wanjye.' Nta mugisha mfite atari wowe." Aleluya. Amen. Abera bo mu isi nibo mfura nishimira bonyine. Bonyine. Aleluya. Amen. Uyu ni umuririmbyi wa Zaburi, ariko yararirimbaga anatabaza. Aleluya. Amen. Avuga ngo: "Mana yanjye, undinde, kuko ari wowe mpungiyeho." Aleluya. Yasabaga uburinzi ku Yasabaga uburinzi ku Mana, yasabaga ubutabazi ku Mana, kuko yabonaga ko nta handi hantu, nta handi yakura uburinzi atari ku Mana. Haleluya. Amena. Ngo nabwiye, umva, ngo uyu ni umurongo wa kabiri, ngo: "Nabwiye Uwiteka nti: 'Ni wowe mwami wanjye.'" Haleluya. Ngo: "Nabwiye Uwiteka ngo: 'Ni wowe mwami wanjye.'" Nk'uko nawe ujya ubwira Uwiteka uti: "Uwiteka we," uti: "Ni njye nawe," uti: "Ni wowe mwami wanjye." Kuko hari igihe abantu bimika ibintu byinshi bitandukanye. Amafaranga ushobora kuyimika akaba ari umwami. Umwana wabyaye ushobora kumwimika akamera nk'umwami imbere yawe. Ariko Dawidi we yaravuze ngo: "Uwiteka, ni wowe mwami Ni wowe wanjye." mwami wanjye. Niwe yari yiringiye gusa, niwe yari yizeye, Imana ishimwe. niwe yari atezeho ubuhungiro, Imana ishimwe. niwe yari atezeho amakiriro. Ni ukuri kw'Imana. Mu gihe cyo kuvuga ngo mfite oncle w'umukire, ngo niwe ngo uzankorera ibi, ngo niwe uzangirira ibi, Dawidi we yaravuze ati: "Umwami wanjye nta wundi, ni Uwiteka Ni gusa." Uwiteka. Imana yacu nishimwe. Imana yacu nihimbazwe. Amen. Ariko rero reka nkubwire, ubundi muri iyi minsi uyu muntu, ngo: "Mana yanjye, undinde," kuri uyu murongo wa mbere, ngo: "Mana yanjye, undinde, kuko ari wowe mpungiyeho." Ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi abantu bagahungiyeho, ariko uyu Dawidi niwe wavugaga ati: "Mana yanjye, undinde, ni wowe mpungiyeho." Ni ukuri. Kuko nta wundi wo guhungirwaho, Amen. nta wundi wo kwizerwa, nta wundi wo gupfukamirwa, nta n'undi wo gutambirwa, kuko yabona ko nta bundi buhungiro yabona atari kuwiteka. Imana ishimwe. Uwiteka niwe ujya uturinda, akaturinda Haleluya. amajya n'amaza. Uwiteka niwe ujya uturinda, akaturindira, akatubera amaso. Haleluya. Amen. Aho rukomeye akaturinda. Haleluya. Aho ibibazo byabaye inzitanye akaturinda, aho Imana ubona ugiye ishimwe. gukorwa n'isoni akakurinda. Yego. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Uwiteka nakurinde. Ni ukuri. Nshuti muvandimwe uduteze amatwi ku Cyizere TV, Uwiteka abarinde. Uwiteka abarinde. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Uwiteka abarinde kandi abarindire. Uwiteka ababere maso. Uwiteka abarwanirire. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihabwe Imana icyubahiro. ishimwe. Ni ukuri. Haleluya. Turi gusaba uburinzi. Uburinzi bw'Imana bube ku muntu wese uduteze amatwi ku Cyizere TV. Uburinzi bw'Imana bube ku muntu wese, ku Munyarwanda n'Umunyarwandakazi. Haleluya. Amen. Uburinzi bw'Imana bube ku gihugu cyacu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Erega burya ngo Imana ishimwe, erega Imana itaturinze nta waturindira. Reka da. Ntawe. Ntawe rwose. Ariko ngo Imana iyo ije ikakurinda, uba amahoro masa. Amen. Imana ihimbazwe. Amen. Ngo: "Nta mugisha mfite atari wowe." Uwiteka ataguhaye umugisha, Ni ukuri. nta mwana w'umuntu waguha umugisha. Ntawe. Kandi hari ikindi kintu nabonye: Imana itagutekerejeho, Nta wundi. nta n'undi wagutekerezaho. Ni ukuri. Erega burya ngo ni Imana ikinga ntihagire ukingura. Yakingura. Yanakingura ntihagire ukinga. Imana ishimwe. Rero ndingingira abantu bose kugira Uwiteka abatekerezeho. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Adutekerezeho, abaha umugisha, kuko aramutse atagutekerejeho nta mugisha wabona. Nta wawukura he? Wawukuraho itagutekerejeho? Nta handi rwose. Uwiteka abatekerezeho. Uwiteka atekereze ku bagabo, abaha umugisha. Amen. Atekereze ku babyeyi, abaha umugisha. Haleluya. Atekereze ku bakobwa n'abasore, abaha umugisha. Atekereze ku gihugu cyacu, agihe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Kuko Uwiteka iyo agutekerejeho aguha umugisha, kandi iyo atanze umugisha nta muvumo Nta yongeraho. muvumo yongeraho. Nta n'incyuro ajya ashyiraho. Nta n'umubabaro. Haleluya. Imana ishimwe. Kandi iyo agutekerejeho, uzi ko burya ngo iyo agutindije ngo aranagutegera, ngo akagushyiraho n'indishyi y'akababaro. Imana ishimwe, ni ukuri. Ngagushyiraho n'indishyi Nitange rero. y'akababaro. Nitange izo ndishyi Ni z'akababaro. ukuri. Uwiteka nadutekerezeho, Uwiteka nabatekerezeho, inshuti bavandimwe baduteze amatwi ku Cyizere TV. Haleluya, haleluya. Amen. Ngo abera bo mu isi, haleluya, ngo nizo mfura yishimira. Bonyine. Bonyine. Imana ishimwe. Ngo abera bo mu isi Abera, abera. nizo mfura Uwiteka yishimira. Ni ukuvuga ngo ni abera. Abera bwo ni bande se? Ni abakijijwe, ni abadafite ibyaha mu mitima Bagendera yabo. mu bitunganye. Bagenda mu nzira zitunganye. Nk'uko Uwiteka abishaka. Haleluya. Amen. Bakura ibishimwa mu bigawa. Haleluya, bakagendera mu nzira zitunganye. Imana ishimwe. Bagakora ibyo Uwiteka ashima kandi ashaka. Bagakora ibyo gukiranuka. Ariko ibaze. Ku gato no ku kanini. Ngo Ahagaragara n'ahatagaragara. Nizo mfura, urumva? Ariko mana, abera bo mu isi nizo mfura Uwiteka yishimira. Imana idufashe kandi tugirire neza. Amen. Tube muri izo mfura. Ni ukuri, nicyo Tube muri cyifuzo. izo mfura Uwiteka yishimira. Amen. Haleluya. Amen. Ariko iri jambo, mureke nubwo tuba dusomye uyu muririmbyi wa Zaburi, tugasomaho imirongo nk'ibiri cyangwa itatu, ariko mujye mugira umwete wo kugira ngo musome icyanditswe cyose, bitewe n'uko umwanya uba ari mutoya tuba dusomyemo ijambo. Ariko mujye musoma kugira ngo musobanukirwe neza ijambo ry'Imana icyo riba rishaka kuvuga, ijambo ry'Imana icyo risobanura. Haleluya. Amen. Kuko ijambo ry'Imana ni wo mutsima utera imbaraga Amen, haleluya. muri uru rugendo. Dukunde gusoma ijambo ry'Imana, dusobanukirwe, tumenye neza ibyo Umwami adushakaho, tumenye neza ibyo Umwami akunda, tumenye neza uko dukwiriye kwitwara muri iyi minsi, muri ibi bihe bikomeye, muri ibi bihe bigoramye, muri ibi bihe by'akarindagize. Tumenye neza iby'Imana ishaka. Imana ishimwe. Kuko ngo abera bo mu isi Idushoboze. Haleluya. Amen. Kuko ngo abera bo mu isi, ni ukuvuga ngo abera bo mu isi. Haleluya. Amen. Imana idushoboze rero kwera no gukiranuka ku gato no ku kanini. Haleluya. Amen. Ariko iri jambo, mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Imana Ni ukuri, iri jambo y'aya masaha, Umwuka Wera arushaho kurisobanura, kuko twebwe nk'abana b'abantu ntabwo twabasha gusobanura ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni rigari, ijambo ry'Imana ni rinini, kandi ijambo ry'Imana rihora riri rishyashya mu matwi yacu. Ariko Umwuka Wera w'Imana ajya arushaho kudusobanura nk'uko bikwiriye. Amen. Bishoboka ko iri jambo waba waryumvise mu gitondo muri nibature, saa yine ukaryumva, buri saha ukagenda yenda uryumva mu mpande zitandukanye. Ariko ijambo ry'Imana ryo ntirijya ricuyuka, ijambo ry'Imana rihora riri Ari rishyashya rishyashya, ntirisaza. mu matwi yacu. Haleluya. Amen. Mbifurije gukunda ijambo ry'Imana. Reka dusenge mu izina rya Yesu Kirisito. Amen. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Mwami Yesu, Yego papa. turagushimiye. Turakunezerewe. Turagushimiye kuri Imana Uri Imana nyamana. igira neza. Turagushimiye Uri kuri Imana Imana ikomeye. nziza. Uri Imana Tugushimiye ishobora kuri byose. umujyanama wacu. Uri data wa twese Tugushimiye mwiza. kuri umukunzi wacu wa Icyubahiro bugufi. n'ikibi cyawe. Turagushimiye kuri umurengezi Turagushimiye wacu. kubw'iri jambo ryawe. Mana, icyubahiro ni icyawe, Mwami, mukunzi icyubahiro mwiza. kibe icyawe, mukunzi Tugushimiye wacu. kubw'iri jambo risohore mu Nimero matwi data yacu Nyiringabo, kuri uyu tumaze munsi. kumenya ko Nyakubahwa ari wowe Imana, buhungiro. nyemerera Tumaze Witeka kumenya ko Nyiringabo ari wowe Imana. Mwami wacu. Haleluya, Imana Mana, izina ishimwe. ryawe data rishyirwe hejuru. Imana ishimwe. Upfukamirwe, data, Imana mukunzi ihimbazwe. mwiza. Uri mwiza, Wagize neza, Yesu. Uwiteka. Turagushimiye Icyubahiro kubw'iri kibe jambo, icyawe, nyakubahwa Papa. Imana. Mu izina Erega nta bundi buhungiro dufite atari Nyemerera, wowe. Data Nyiringabo. Haleluya. Ni wowe Tumaze duhamagaye, kumenya neza ni wowe yuko twinginze, imfura zo mu isi kugira ngo arizo Data wishimira. wiheshe Imana icyubahiro ishimwe. mu izina rya Yesu Haleluya. Kristo. Haleluya. Uri Reka Imana iri jambo ishobora ry'Imana byose. rero, Uri Umwuka Imana Wera y'Imana. w'Imana arushaho kurisobanura Uri Imana y'icyubahiro. nk'uko bikwiriye, Uri Data wa kuko nta twese mwana w'umuntu mwiza. Mu wabasha izina rya gusobanura Yesu Kristo. ijambo ry'Imana. Nyemerera Uwiteka Ariko Nyiringabo, Uwiteka Nyiringabo Imana, turakwinginze, kuko waduhaye Umwuka Papa, Wera kugira ari we ngo Data wa mufasha, twese iri reka uyu jambo mufasha ari we ryawe, Mwuka Wera Mana we, arushaho. gusobanura ijambo ry'Imana, asobanurira abantu bose baduteze amatwi ku Cyizere TV, asobanurira abagabo, asobanurira ababyeyi, asobanurira abakobwa n'abasore mu izina rya Yesu Kirisito, kuko Umwuka Wera w'Imana niwe ujya usobanura bigasobanuka. Urakoze rero Mwami, turagushimiye. Reka uhe umugisha abantu bose baduteze amatwi ku Cyizere TV mu izina rya Yesu Kirisito, kandi reka iri jambo ry'Imana rikora icyo waritumye. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kirisito, amen.